Ababwiye nzakomeza mbibabwira nge ndarafatika boy chatabana simplify uyu munsi turi muri weekend bafite iki ngiye kukibabwira ubu nonaha turi kuganira n'abavandimwe bagiye batandukanye turi kumwe n'ibyamamare mwagiye mumenya mu myaka yashize n'ubu bikiriho kuri hiti bizanahora reka mbere ibumoso ngaruka iburyo nganira n'abantu buri wese yivuga mu mvugo ye kwanza nk'icyari cyo yakamuhera bwo with it smoking in my hands. Listen to my music. My familiar, get familiar. I go by the names of the Don. Call me Captain Paxo. My brother from another mother with that green beam. Kagaduchana na bara bajuza. Aight. Namwiyumviye rero mwamenye muri benshi ni Captain Parker ubwato bwose bwa industry ya hip hop muri iki gihugu. Reka dukomeze baka. Wow. Film star Alex Kado usaza mkuru. Nabo mwamwumviye mwana wambaye neza. Wana merci. Ariko murabizi ndi bisanzwe. Ariko ikintu mwangira nange zinachizi. Yego. Zinachizi mwangira. Nasiye kuri kamera. Wase pompa za mshimeta. Domino mkuu wanje. Kwanza simbuje ibintu byinshi. Kwanza simbuje. Jab easy. Jab 4. Jab right. Jab. Sibyo right. 1 2. 1 2. 3 pointers. Yeah, ujya ngo mbabwire umunsi n'igishimo byinshi cyane. Wonigiye muhungu mukuru mu gace. Ibyo murabizi. Kimomo hiryo ni nabanzi nitujye mbizi. Ese mwarabyibagiwe cyangwa mwaranyibagiwe? Siabo Generous 44 storyteller, the Magnum.